Uwa matelefone yareze iyo batubwiye ngo bateye ahanaka abantu bari kumikikira abantu bahunze abantu bapfuye ingazanyazwe twese turahamagarana mu buryo bushoboka abashoboye kuvugana tukabiganira mu buryo bwinshi no kureba ukuntu umuti waboneka rero ndi twavuga ibindi tuzabahaye pole cyangwa se mpore ku bintu mwahuye nabyo ino ruguru hose cyane cyane ku ndondo ariko n'abari hano batubwiye kuko hari umwana waraye upfuye hano muri iyi minsi ibiri wishwe nanone ku babyeyi biwe n'abandi baturage kubera guhura n'ibibazo nk'ibyo tubahaye pole mwese ingabo ziraha l'arme la police nous vous disons merci pour avoir participé à cet accueil et d'avoir agrémenté notre séjour ici et du fait que vous sécurisez cette population qui attend tout de vous et le travail et le sacrifice que vous faites seront récompensés. Amagambo tuvuga afite imitwe nkita tucyangwine. Turavuga twihuta kuko ibicu hari igihe byoje kubyara imvura niko bisanzwe ahangaha iyo bimeze kuri kandi turasubirayo muratubabarira tuzaza ubundi nibwo tuzatsinda ijambo rya mbere dushatse kubabwira turavuga ijambo ry'amatora niyo shabaha cyangwa se ikintu kinini cyatuzanye n'icy'amatora cyangwa se cya mbere icya kabiri ni ijambo rya komine komine yo mu minembo nimba niyo tutararigeraho ngo tubisobanure neza ariko uku aha muri hari komine ijambo rya gatatu tuvugaho ni ijambo ry'umutekano ni ikibazo cyari kituraje ku joro twese ariko turababwira umuti wabonetse uri mu nzira ijambo rya kane ni ijambo ry'amajambere hari ijambo turivugaho wenda nimba umwanya ubonetse reka dutangirire ku ijambo ry'amatora kuko uwacu amaze kwivuga ko murabona ibintu cyangwa se murategera hari amakoalisiyo n'ubushyirahamwe bwo kuko hari amatora muri iki gihe hari abaperezida barimo kuhava nko muri Angola twarayibonye noneho baryashizeho bakabahinduka bagatangira gutoteza abana babo n'ibintu byabo hari impamvu zatumye amwizera kuruta abandi amuzana atari kandida uwo mugabo yaratangaye ararira kubera yuko bimutunguye cyane ariko niwe yatunze urutoki noneho amuzanye turamushima kandi niwe naje kubabwira mu ijambo rya mbere tugiye tuganira kugira ngo muzamutore umugabo nje ndamuzi muzi ko narangije ishuri hano 3e secondaire hano ngo niwe nigiye twese kampise karise hano ndangiza 3e hano n'abatanasi nibo bari abarimu bacu mbese yari prefe cyagendagira ngo n'abandi benshi ndabazi bose nagiye kwigira kare mu mwaka wa kane uwo mugabo nigiraga kuri institut imwe pedagogique nawe akigira ku yindi kubera ko anduta nk'imyaka ibiri yari imbere nk'imyaka ibiri iyo institut yigiyeho personam benjamin serukiza ntakiriho bari kuri institut imwe visi guverineri benjamin wadusize ni umuntu tuzi ngo arangize tuje i Lubumbashi yigana n'abantu yari mu mwaka umwe w'imbere gatimbirizo muramuzi mukuru wa Westel yaramukurikira turabana aho muri campus yari n'umuntu wagiraga ubwenge bwinshi yagize ama distinction 5 mu myaka 5 nyuma
aza kuba administrateur w'territoire nubwo kundi imana zigenda itegura abantu arakora ari administrateur w'territoire commissaire des zones ngo arangize igihe cya Laurent Désiré aba umuntu vice gouverneur rimwe n'abaserukizi abapolitisiye buriya abantu bose baba bafite kwifuza gutegeka abandi bose havuka ama ambition menshi ariko aza kugira ubwenge aravuga ati mureke noneho ubwo twabanye muri iyi guverinoma imyaka ibiri kabishize tugira ikintu duhuriramo kizatuma dutsinda amatora niyo ntazaba nkiri president ariko izi imbaraga dufite hamwe muri iyi guverinoma twashize hamwe tuzikoreshe kugira ngo president uzatambuka azaba ari uwacu muri assemblée nationale cyangwa se itegeko nshinga niko Parlement, Assemblée nationale, tout ça, bari abantu 500 tuzagire nka 300 cyangwa 380 kuko iyo mufite majority ingana gutyo mukora impinduka mushaka ntabahagarara imbere ariko kandi no mu badepute ba ma province ama parlement ma province yose tuzayatsinda amatora kugira ngo ba guverinere bose bazaba bacu cyangwa se ba guverinere nyamwishi alors bisaba ko mutumusubize mubavuze nari ndimo noneho turambwira tuti icyo gitekerezo bagize ni cyiza reka tubifate gutyo bitumaga dukreye turema ikintu cyitwa FCC ni Front Commun pour le Congo ni ikintu kigaragaza ko ni ubushyirahamwe kugira ngo Kongo izamuke Kongo ibi ya mbere Kongo ibe nziza itera imbere ibintu nk'ibi umuntu bashinze kwandika charte charte ni nka statut charte igenga FCC tuyikreya ni njewe birazwi biri mu mateka yego hagi haba amamandema ariko ni je wanditse i document ishinga iriya FCC ibyo tubikesha nanone uriya mugabo nyine twavugaga wiyemeje kuvaho ariko n'abandi dukorana none tumaze kuyirema turavuga tuti president none gareka tuje mu gutora umuntu aravuga ati abifuza nibavuga amazina yabo havuka abantu benshi no mu byegera byiwe hafi yaje gusetsa abantu avuga ati sinari nzi ko n'uyu muntu undi ruhande tubana aza yifuza umwanya wanje mbamo biramutangaza rwose ariko n'abandi benshi ariko twumvikana ko umuntu iwe ahitamo ariwe muri abo bakandida bose bari benshi ariwe twemezanye uwo yahisemo rero byabaye nka birya kabisa bya Dawudi igihe yaramufasaga yakuraga Sawuli ntiyari mu bantu bari batanze amazina yabo ni nk'umuntu nyine byageze ahubwo ati nta wundi mwana usigaranye utari abangaba bariyabo n'abandi aja gufata umuntu wahigisara amabizi murabona ukuntu imana izikora ahirye muza mujana inka muja gusuhurira ni umuhungu umubangubangu ndagira ngo none abamenyereye ubumenye na ba nyirarume cyangwa na ba se wabo kuko ni igihe inka zifite ibibazo tuza tubivugana ibyo byo ntimubikomera amashi abantu bazanyurwa n'ibintu bya kure kuko barababwira ngo umuntu ni uwahirya ntiyagira icyo yabwira ubwo gano kuvuga ngo aho kuvuga ngo Fayulu umuntu muri Bandundu ejo bundi twari kumwe na n'uriya mugabo nyine Bukavu hari abagabo najanye baje kumureba nigomba ariko byagenze umwe mu bagabo twari twajanye
abwira aramubwi aramwe se twebwe twotora fayuru gute inka zacu zaragi muri bandundu bagashaka kuzinyaga baka bakaziteza ikibazo donc ntiyahisemo umuntu wo hirya wakure utazi ibibazo byacu uwo mugabo yagiye kuje iwabo azanyura ibaraka n'ifizi n'imisisi akazunguruka n'umugore we akagira iwabo mu buti yavuga kuko iyo uvutse iyo upfuye kuvuka uri mambere wa impere tuje muri iyo myaka bitwara imyaka 32 ejo bundi muri 97 agatandatu hatangira intambara yatumye abana bacu babigira mu ruhare rwinshi noneho haza kuvama amatwara ya Mobutu haza amatwara ya Laurent Désiré Kabila ariko icyo yashakaga kwari ukugira ngo agarure mu gihugu amatora cyangwa se demokarasi kiri yacagiye cyo muri 60 ibyama bibe byinshi abantu baze bitoza noneho batora umuntu ushoboye cyangwa ugaragara ko kuyoshobora kurusha abandi mu turere twose na perezida w'igihugu atorwe n'abaturage Laurent Désiré aza kuba remplacé na n'umuhungu we Joseph Kabila murabizi n'umuntu wavukiye hano hirya yahangaha yavukiye ihe wa Bora uriya perezida wacu niho yavukiye muri mu bantu bari mu karere yavukiyemo haza kuba imyaka yahanyuze habaye muri 2006 ashitse nk'imyaka 5 hafi gutya atwaye haza kuba amatora ya mbere hari hashize imyaka 40 amatora ya demokarasi nyakuri atagihari twageze hano twiyamamaza ubwo nahoze ndwanira kuba perezida w'igihugu kawe na ba Bemba n'abandi dore ko twari n'aba vice perezida biwe mu kuyobora Congo yose ariko aza gutsinda amatora twe turi mu babyemeye tuvuga kuko twemeye amatora hari ibyo twapinze tuja mu rukiko rw'ikirenga ntitwatsinda nyuma bigaragara ko ari watsinze turabyemera hari abagerageje kubirwanya ariko ntibahiriwe amatora bariwe yemeze ejo bundi muri 2011 aza kongera gutorwa kandi ka perezida w'igihugu twenty twitoje kuri uwo mwanya ariko hari abandi bakandida benshi nanone arabatsinda aba perezida kugeza ejo bundi ku 2016 nibwo habaga amatora ya gatatu ndi ku ijambo ry'amatora ya perezida w'igihugu ariko umwaka uja kurangira amatora atarateguwe kubera impamvu nyinshi ndasubiramo ahangaha bituma hahamagazwa inama yo kwiga ukundu igihugu cifata badutumira mu batumiwe n'icyama cyacu cya RCD icyama cya PPRD n'ibindi byama byinshi cyane ndetse n'abariye muhaye mubona abandi bitoza ari Fayulu ari umuhungu wa Tshisekedi nje nari kumwe nabo mu nama yashakaga umuti wo kuvuga ngo ubwo amatora atabaye ibintu biragenda gute twagize inama zibiri imwe yari ahantu hitwa kuri New African indi twayikoreye mu baturika mu bayevec niyo bari abagabo twari kumwe icyatumye bataje muri gouvernement ya Union Nationale yashyizweho kugira ngo itegure aya matora atari yateguwe mu 2016 nuko batabonye umwanya wa premier ministre iyo baje kubona muraje kumva impamvu mpaye nsobanura ibyo bintu uba bari muri gouvernement nabo ariko kuko batayigiyemo nicyo cyatumye uriya mungu wa Tshisekedi agenda ukwe Fayulu agenda ukwe Katumba agenda ukwe Bemba n'abantu bagenda ukwabo ubu ngubu bari mu rundi ruhande rutari ruhande turimo noneho haza abantu b'abazungu ariko n'abakongomani nyine bazana presiyo bavuga ati ni ngombwa ko uyu mugabo adasubira kwitoza akababwira ati ariko nimureke gutegereza ko kwibwira ko ntazitoza kuko nzitoza ntabwo nzitoza nzubahiriza constitution ejo bundi atungura abantu bose bari bakiri mu mashaka mu gupinga aravuga ati mu kwezi k'umunani ku minsi y'umunani aravuga ati ntabwo nzitoza
nzubahiriza itegeko nshinga cyangwa se constitution kuko naweze mbibabwira bitangaza abantu bose bari biteguye ko azahindura constitution agakora nk'uko ibihugu byose biri muri aka karere bikora ibihugu biri muri Afrique centrale ta wundi president tuzi wubahirije constitution nono ngo ahave abagabo bose mubona bayoboye kuva za Brazzaville kuza Uganda Rwanda Gabon Centrafrique Sud-Sudan Chad iyi Afrique centrale yose abantu bagiye ku mpamvu zimwe n'izindi gukira n'ibihugu bagiye bahindura itegeko nshinga cyangwa constitution bigatuma urya perezida wundi amaze manda zibiri agasubira kitoza umwe wabonetse muri iki gihe turimo wubahirije constitution ni perezida Kabila ni nawe mutoya mu babo afite imyaka 47 ariko aravuga ati kugira ngo tugaragaze ko demokarasi iri mu gihugu kandi kuko twayemeye reka twubahiriza amategeko njewe ndakutse yuramo ati muri komera mashare ko turajana ahagaze mu ikanisa ariko no mu ikanisa azavuga amen kugaragaza ko abantu bari bakurikira noneho amaze gufata iyo decision itangaza abantu bose ndetse n'abazungu imurenge.com